Abaturage bakenera serivisi zitandukanye mu mafarumasi y'umujyi wa Kigali bavuga ko basangamo abakozi batandukanye, nyamara ntibasobanukirwa n'uwemereye gutanga imiti kuko haba harimo umuhanga mu by'imiti wabyize, umubaruramari ndetse n'abandi bakozi. Nyamara ntibabanza kubaza ngo bamenye ubahaye imiti niba bifitiye ubumenyi. Ubundi ugiye muri farumasi ugiye gushaka imiti, ugenda utitaye ngo urasangamo ni umuganga cyangwa se umuganga, ugenda ugiye gushaka imiti wagera ukamubwira uburwayi urwaye akaguhereza ukikomereza. Ingaruka ni uko umuntu ushobora kuza ukamubaza umuti, ariko bwa mbere wenda aje muri farumasi ugasanga rwawe umuti utariwo, ukahinduka umwana wenda w'amezi abiri, kandi uwo muti wari ukuri umugabo w'amezi 12 cyangwa imyaka ingahe, icyo gihe si uwo mwana urumva azahita apfa. Abahanga mu by'imiti bakora mu mafarumasi bavuga ko hari abiyitirira uyu mwuga bagatanga imiti batabifitiye ubumenyi, ku buryo bigira ingaruka ku buzima bw'abaturage bitewe n'ikibazo cy'imiti yakoreshejwe nabi. Hari amabwirizwa ariho ajyanye n'ibijyanye n'iby'umwuga w'ubuhanga mu by'imiti, hari ibyo agomba kuba yarizi, hari ubumenyi ashobora kuba afite, hari urugaga agomba kuba yanditsemo kugira ngo abashe gukora mu rwego rwa farumasi. Niba rero hari farumasi zikoresha ibinyuranye n'itegeko, byaba bibikora binyuranyije n'itegeko. Uyu mwuga wacu rero harimo abantu bawiyitirira, nibyo ugasanga hari n'ababikora batarabyize, ariko nanone usanga rimwe na rimwe n'abahanga mu by'imiti hari igihe bemerera abo bantu kwabikora mu mafarumasi yabo, ugasanga ari umuntu utarabyize akamusigamo akabikora. Bituma dutakarizwa icyizere twebwe abanyamwuga kandi bawukora neza. Ugasanga hari umuturage niba yarahuye n'ikibazo runaka kuko yahawe umuti n'umuntu utakora kinyamwuga, araje yumva ko n'abandi bose ari uko bimeze, ugasanga isura yacu n'iy'umwuga birangirika cyane. Bityo rero iyo ufashe umuti ukabutawuhawe n'umuntu ubisobanukiwe ubifiteho ubumenyi ngo akubwire ngo uyu muti urafata ingana ingana gutya, mu gihe kingana gutya, mu gihe kireshya gutya, ibyo wemerewe gufata n'ibi, ufata umuti ibyo utemerewe n'ibi, wa muti ushobora kuza kukwicaho kugira ngo kuvure. Ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe kugenzura imiti n'ibiribwa mu Rwanda buvuga ko bwakoze ubugenzuzi mu mafarumasi busanga hari amakosa agenda akorwa mu bucuruzi bw'imiti. Umuyobozi w'agateganyo w'iki kigo Sharire Karangwa avuga ko umwaka utaha bazatangira gukoresha ikoranabuhanga ribafasha kumenya umuti watanzwe niba wujuje ubuziranenge ndetse n'uwawutanze niba bifitiye ubumenyi. Umuti uzajya utangwa muri sisiteme bimenyekane n'uwawutanze. Ubwo buryo rero bushya nibwo buzatuma tumenya ko hari umuntu watanze umuti utujuje ibyangombwa, waba wararenze igihe cyangwa se umuti utari ngombwa ko utangwa n'umuntu utabifitiye ubushobozi, cyangwa se uwo muti utemere gutangwa nta bipimo bindi byakoreshejwe. Umuntu yadufata mu ikosa twateganije ibihano bikomeye nko guhagarika mu kazi umwaka wose udakora, cyangwa se na nyiri farumasiyo bigaragaye ko ari we wagushyizeho igitutu kugira ngo uwe wabikora kumuhagarikira farumasi iyo serivisi ya farumasi umwaka wose. Mu Rwanda habarurwa farumasi zisaga 117 zikora ubucuruzi bw'imiti. Ni mu gihe urugaga rw'abahanga mu by'imiti rufite abanyamuryango banditswe kandi bemerewe gukora aka kazi bagera ku 1000. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.